Kwibukeneza kwavuze ko we ahagarariye company hano ahari nkuhagarariye company none no kwibaza ngo ese ubundi Ferwafa Ferwafa ubundi ihuriro rya Ferwafa ihuza ama company kuko tujye muri guverinoma ni uhuriro rya ama association ntabwo ari mihuriro rya ama ya company company muri RDP so uri kumva none kuki aho ngaho niho hano yini iyo confusion iza no niyo yo kwibaza niba ari hano nk'umuntu uhagarariye company none uyuje muri uyo ugabiye bahamagara FIFA ubaro ubone icyo kwibaza mu buryo bwa governance mu no buryo n'imiyobora no buryo na state Ferwafa isanzwe ifite uko ngo Ferwafa ihuza ama company ngo ari company Musanze company APR company mukura oya no ngo nizo association ari arayo my equipe none kubera iki aho muri Ferwafa bigezemo hatajeyo association akajeyo company kandi Ferwafa idahuza muri sati yayo hatabamo ama company nakoze ndagira ngo nawe wikosora aho ngaho ugerageze kuwenda kujyana n'igihe Ferwafa kuba iri association kubira association ntabwo ivuga ko idashobora kuba guhuza ama company na association y'ibintu byinshi na association y'ama company makamaka company ifite uyu mupira yakuyandikisha muri Ferwafa association ifite umupira yakuyandikisha muri Ferwafa upfa cyo kuba ufite ubuzima gatozi ufite imiyobore y'umupira uyu munsi gorira ni iki uyu munsi gasoje ni iki ntabwo ari umunyamuryango wa Chelsea wa Ferwafa yego ndagushuka hanyuma Prezida kuki mutakuraho association kuko nta kimaze kwera ko umupira niyo sport ifite ego Kiyovu sport ntabwo ifite amaduka y'ubugenge Kiyovu sport ntabwo yigeze yubaka ama etage cyangwa ngo ibicuruza ibintu runaka nishaka ibifite kwizigereka nkungare sindi bugucemo ijambo cyose cyahora gikomeza mu frere ikitwa association ni umuryango udaharenda inyungu ikitwa company ni ikigo cy'ubucuruzi yego ni gute abantu ubagira ikigo kidaharanira inyungu at the same time bakagira n'ikigo cy'ubucuruzi bose bahuriye kuri entity imwe y'umupira w'amaguru namwe adesize kuhindura ikigo cy'ubucuruzi ubwo birasobanura ko company igomba kwifata 100% ikayimenya kuko muri company yemerewe no kuyagira abashareholders ntacyo biyitwaye hanyuma association igasenyerwa ahubwo muri company cyangwa se mwari kugumana ya stati ya mbere n'abandi bose bahoranye yo kuvuga ngo twebwe amakipe turi mu ndanga haranira inyungu so ibintu n'ibintu nkuko arutaza kuri gasoje uti gasoje n'ara ni ibigo by'ubucuruzi n'ama companies bafite iyo format itabihuza ari bibiri kuko bitera confusion niba ari wenda APR equipe ngabo z'ubwo n'umuryango uri muri minadefa ari kudaharanira inyungu let's say muri ubwo buryo ntibakizamo ikigo cy'ubucuruzi kuko nyine ntabwo nyine bahari kuki haboneka company nk'ikigo cy'ubucuruzi at the same time n'umuryango udaharanira inyungu none bikagira abayobozi babiri bishobora byateza umuntu kutumvikana si twe dufite ikibazo Prezida twumve sinange Rugaju ku giti cyanjye sinakwizigira se na mugaragu ni ikibazo kiri hanze kivuga ngo ndakotinga amagambo y'abayovu ngo Juvenal yashimuse Kiyovu benshi baranashima ibyo wakoze kugura bisi guhindura ubuzima bwa wayisanze yari bayo na twese turabizi nta muntu ari kwereka icyo wakoze ariko bakavuga bati uko kwishimuta niko bandora imana asa n'abarwanya baje gushimutira kiriya bati ikipe warayigaruriye urashaka kwishimuta injyana muri company abo mu association bafite cya kintu twise ubuzima gatozi ariho RDB rekonesa cyangwa amini RGB rekonesa ati evararwana nuko utazayishimuta uyane abayovu bakayoborwa sobanurira abayovu si kibazo cyanjye nawe si kibazo cyawe na radio rwanda ni kibazo cy'abafana bakiyovu bamenye bigira umurongo donc murakoze urakoze ngira ngo iyi kibazo ubundi tutakakwiye kuba dufata n'iminota 10 kugira ngo tukivugeho
kuko njambo narimwe mukiza aragukomfiza ntabwo ari abafana ubuzima gatozi ifite yemerera kuba umunyamigabane kuba yazana amafaranga muri Kiyovu Sport Company tuvaneho confusion uyu munsi njyewe ni umunyamuryango wa Kiyovu Sport Association kuko n'ubundi kugira ngo uze kuba umunyamigabane ugomba kubanza ukaba umunyamuryango wa Kiyovu Sport Association ugatanga amafaranga ariko iyo ngeze muri association batumije assemblée générale ugomba kwicara hariya prezida wa association akanyobora akaduha ibyo dushakaho turajaga amafaranga y'imigabane abantu tugomba kugera gutya tugomba guhura tugomba gukora ibyo dukora tukazamura imigabane yacu muri Kiyovu Sport Company tubonye rero n'indi association iyo organize vice de prezida ikazana miliyoni 500 ntabwo byadusaba gutekereza kabiri yazika umunyamigabane nayo wa Kiyovu Sport Company ese abanyamigabane banyu yego bafite ijwi ringana kuko nabyo byaba ari kibazo abanyamigabane bafite ijwi bigeranyije n'amafaranga batanze nubwo ngo rero tugendeye kuri icyo association yakira amafaranga y'umujyi wa Kigali ikakira amafaranga y'abanyamuryango kuko niyakusanya ikakira amafaranga yamwebwe ba membre ba Kiyovu ikayazana muri company niyo ifite ijwi riremereye ikanagira n'ubuzima gatozi byagakwiye rero ariyo iyobora Kiyovu Sport yes ahubwo kampani murakomeza kuzana urujijo kandi rutari urujijo rega urumva ntabwo turanyurwe reka mbasaba murimo muravanga ahubwo ndibaza ibi bintu mumbabare ntabwo nzi ibyo mwiga mu bisose aho mubyigiye aho mwabyigiye ariko mwagombye kuba mufite notion kuri droit de société ariko ubwo hari ibintu tutaraza kubera ko nk'icyo shatse kuvuga murimo muravanga ibintu bitagombye kuvangika umujyi wa Kigali utanga amafaranga turagira ngo twumvikane mureke kuzana urujijo ayo mafaranga uyatangira iki uyatanga kugira ngo afashe Kiyovu Sport FC urakosere cyego hagarikiraho ushobora kugira undi mufatanya bikorwa ariko kugira ngo tuze dufatanye ibikorwa brand uri butware brand utwara ni Kiyovu Sport FC ntabwo Kiyovu Sport iha association y'amafaranga tudafite ikipe ntiyayaba yego mureke kujijisha abantu uyu munsi dufite abafatanya ibikorwa turimo turakontakita bashobora no kuzana n'amafaranga menshi arenze nayo ngayo ese ayo mafaranga tuvuga ngo ko ari Kiyovu Sport Company yazanye ayo mafaranga tuyagabanya abanyamigabane ba kampani no batanga amafaranga kubera product dufite kubera ekipe dufite ibyo rero bitandukanye n'imigabane y'abantu bashobora kuzana ku giti cyabo ibyo rero mureke gukomeza kujijisha abantu batabizanaho n'amakonfiziyo atari kugira ngo tuyumve neza ayo mafaranga umujyi wa Kigali yatanze anyura kuri konte ifitweho ububasha nande ni Juvenali cyangwa ayo masezerano bayagirana nta kampani yari yakavutse yego ni ukuvuga ngo hari amafaranga y'umujyi wa Kigali agomba kunyura kuri konti ya association ariko akajya muri kampani kuko ni amafaranga yo gufasha ikipe bakareba amafaranga ufasha ikipe agafasha ikipe niba hari andi agomba gukora n'ibindi bikorwa rusange akaba yabikora ariko bayatangira gufasha ikipe
nako natangira gufasha abanyamujyango ba Kiyovu Sport Association umuje muvana urakoze cyane urakoze cyane katujye mu makuru agezweho kuri saa 1 turaje twacyafite ibindi bibazo by'ingutu byinshi cyane bivuga muri Kiyovu Sport turaje mu kanya.